twicaraga ku migezi y'ibaburoni tukarira twibutse iwacu imitima yacu yari yuzuye agahinda kuko nta mutabazi twari dufite turapfukama dutakira Uwiteka aratwibuka dutiza amaboko yabatujyanye w'iminyago aradutahura tugere i Siyoni ku bw'ubuntu bwe twasaga nk'abarota ko dutashye amarira atemba kubera ibyishimo indirimbo nshya zuzuye ibitabo byacu kuko twitegeraga ya migabane tuzafata urugendo rurerure tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro tujye gutamba ibitambo by'ishimwe urwibutso ko yadutahuye tujye gutamba ibitambo by'ishimwe urwibutso ko yadutahuye. Kira ivuga butumwa kuranye no guhimbaza Imana kuri YouTube channel God Official. Yesu ni yamamare.